Yesu rikumwe n'Imana yawe umva na kibazo ufite kukuringwa niyo mana yamara babibonye noneho naramuka ariko ntibazi ibanga ryo kurindwa niyo mana iyo uri mu kigeragezo rikumwe n'Imana yawe umva na kibazo ufite kukuringwa niyo mana yamara babibonye noneho naramuka ariko ntibazi ibanga ryo kurindwa niyo mana reka mbamene ribanga ryo kurindwa niyo mana esanze nduce Yesu ashyira mu rugo rwose arangaburira ndahaga niyo mpamvu ndimo mushimira reka mbamene ribanga ryo kurindwa niyo mana esanze nduce Yesu ashyira mu rugo rwose arangaburira ndahaga niyo mpamvu ndimo mushimira sanze nikoreye amaboko abavandimwe bampakanye ngize ngo nesonze nshote nazo gaso ziramakanira ariko uwo mukunzi wanjye yankuye ntakikuzitanze sanze nikoreye amaboko abavandimwe bampakanye ngize ngo nesonze nshote nazo gaso ziramakanira ariko uwo mukunzi wanjye yankuye ntakikuzitanze reka mbamene ribanga ryo kurindwa niyo mana esanze nduce Yesu ashyira mu rugo rwose arangaburira ndahaga niyo mpamvu ndimo mushimira reka mbamene ribanga ryo kurindwa niyo mana esanze nduce Yesu ashyira mu rugo rwose arangaburira ndahaga niyo mpamvu ndimo mushimira ikibazo bano bose baraguhakana barayagutunga inkoni bose bakagukenera imwe bano mujya mu ijoro dufatanye muri byose iyo ufite ikibazo bano bose baraguhakana barayagutunga inkoni bose bakagukenera imwe bano mujya mu ijoro dufatanye muri byose reka mbamene ribanga ryo kurindwa niyo mana esanze nduce Yesu ashyira mu rugo rwose arangaburira ndahaga niyo mpamvu ndimo mushimira reka mbamene ribanga ryo kurindwa niyo mana esanze nduce Yesu ashyira mu rugo rwose arangaburira ndahaga niyo mpamvu ndimo mushimira arangaburira ndahaga niyo mpamvu ndimo mushimira arangaburira ndahaga niyo mpamvu